Ikaze ku murongo mugari w'ikinyamakuru kibagezaho ubusesenguzi bwimbitse ndetse ubusesenguzi bugenda bugaruka ku mutekano, diplomasi ndetse na politike muri rusange. Ahangaha twongeye koza kugira ngo tube twabagezaho amakuru cyangwa se ubusesenguzi bwimbitse ku makuru akomeje kuba yagenda agaruka mu burasirazuba bwa Kongo, muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo, hakomeje kuba hagenda hagaragara imirwano itoroshye ndetse n'impfu z'abantu benshi bagiye batandukanye, higanjemo n'ubundi barabyumva izi ngabo zikomeje kuba zagenda zirwanira igisirikare cyangwa se iyi coalition iri ku ruhande rwa leta Kinshasa, ndetse zikomeje kuba zagenda zisakiranya n'uyu mutwe wa M23 ufatanyije na MLDP twirwaneho. Ubu ngubu amakuru ngarutse kugira ngo mbe nabagezaho aka kanya na makuru akomeje kuba yagenda agaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho ku mirongo y'imbere ku rugamba rwose ahangaha muri izi nce za Rucuru ndetse na za Walikari hakomeje kuba hagenda humvikana intambara itoroshye cyangwa se urugamba rukomeje kuba rwagenda rurimbanya ku buryo bukomeye cyane, rukomeje kuba rwagenda rubahuza rwose n'izi ngabo za coalition ndetse n'uyu mutwe wa AFC M23, ndetse ndagenda ngaruka ku makuru y'ingenzi cyangwa se iki kiganiro cyacu cyagenda kibandaho akomeje kuba yagenda agaragaza yuko ahangaha muri zino nce za Mikenke cyangwa se Minembwe gukomeza hano za Baraka, Kipupwe ndetse ukomeza ugana muri za Poezelo, haje kuba haba operation cyangwa se urugamba rutoroshye habe na gatoya rwose rwagiye rugaragara, rwaje kuba rwavamo amarira cyangwa se guhomba bikomeye cyane kuri runo ruhande rurwanira leta Kinshasa. Ibyo byose nibyo ndibuze kuba nagenda ngarukaho rwose. Wowe icyo usabwa nuko watera agatebe cyangwa se ukaguma ku mirongo kugira ngo ube wakumva amakuru tubagezaho, cyangwa se kuri izi ngabo zirwanira coalition byaje kuba byagenda gute. Ibyo byose nibyo ngiye kuba nagenda mbaramburira. Nyamuneka icyo usabwa nuko waguma kuri iyi mirongo migari ibagezaho amakuru ubusesenguzi bwimbitse kugira ngo ube wakumva neza akantu ku kandi umuripo w'ibirimo birajya mbere muri ubu burasirazuba bwa Kongo. Icyo usabwa no gukanda subscribe, ukandika comment ndetse ukanasharinga ino video kugira ngo ibe yagera kuri benshi. Nyamuneka babe bakumva amakuru y'ibijyanye nabuno burasirazuba bwa Kongo bukomeje kuba bwagenda burangwamo intambara zitoroshye habe na gatoya. Reka twanzikire kuri iyi ngingo ikomeje kuba yagenda igaragara ahangaha muri Mikenke, aho aje kuba haba operation ikomeye cyane ndetse yaje kuba yavamo kuba haba gufatwa cyangwa se kuba uyu mutwe wa AFC M23 ufatanyije na MLDP twirwaneho bafata ahangaha muri kano gace ka Mikenke. Uru rugamba rwose rwaje kuba rwatangira ku gicamunsi cyangwa se mu gitondo cy'umunsi w'ejo, aho rwaje kuba rwatangizwa n'izi ngabo zirwanira leta Kinshasa cyangwa se iki gisirikare kirwanira coalition cyangwa se ahangaha iki gisirikare kigizwe n'abacancuro ba Ibu, FDNB, Blackwater, FDLR ndetse n'abandi bagiye bafatanyije muri rusange, aho baje kuba bagaba igitero kigamije kuba cyagenda kigafata ahangaha muri Mikenke cyangwa se bakaba bagota ahangaha muri zino nce za Baraka muri operation bashakaga kuba yatuma bazajya boroherwa no kubona uko bazajya bafata intwaro zabo bakazivana muri zino nce za Kipupu, aho bafite ibirindiro bikomeye cyane bikomeje kuba byagenda bibasupplyinga intwaro ku rugamba rundi twaje kuba twagenda tuhagarukiraho mu biganiro byacu bindi byagiye bitambuka. N'icyo kiganiro twabagejeje utaracyumvishe, nyamuneka urasabwa kuba wagenda ukacyumva. Ahangaha iyi operation yari igamije kuba yaza igafata iyi ligne iva hano za Kipupu ikomeza Baraka, za Mikenke, Minembwe ikomeza igana hano zo muri Poezelo, kugira ngo bizajye biba biborohera kuba batwara intwaro zabo, kuko urabyumva already mu gihe batari bakabaye bahafata izi ngabo zirwana M23 nazo ntago ziba ziryamye, hari intwaro nyinshi zigenda zibategamo ambushi zikaba zagenda zizibaka. Ahangaha rero iki gitero cyangwa se operation bari baje kuba bagaba kuri umutwe wa M23 muri zino nce kugira ngo bawuhimura, cyari kigamije kuba bagira gute babatsimbura ahangaha rwose, kugira ngo operation zose bazajya bagenda bakora zigamije kuba bakwataka mu zindi nce cyangwa se iyi ntambara ikomeje kuba yarangwa muri Poezelo ibe yagira gute
ibe yaborohera mu bijyanye no kuba kwaka ramforo cyangwa se supplying y'intwaro zikomeje kuba zavanwaga ahangaha muri zino nce za Kipupu. Noneho mu kugaba iki gitero cyangwa se mu kuzana iki gitero baje kuba bagaba igitero n'ubundi mu buryo bukomeye cyane cyaje kuba cyakumvikanamo ibiturika bikomeye cyane cyangwa se ibisasu cyangwa se ibindi bitwaro biremereye, aho haje kuba hakumvikanamo rwose imitutu cyangwa se urusaku rw'amasasu ya burende ndetse n'urusaku rw'amasasu ya za drone, aho zamurutse rwose abarwanyi barwanira coalition baje kuba bayamena ku bwinshi, nubwo bitaje kuba byabahira rwose. Ahangaha hakaza kuba hafatwa n'uyu mutwe wa M23 wari ufatanyijemo na MLDP twirwaneho. Hanyuma rero kuri uru rugamba operation uko yaje kuba yagenda nibyo rwose ngiye kuba nagenda mbasobanurira mbavira imuzi n'umuzingo. Muri iki gisirikare cya coalition baje kuba bagenda babanza imbere aba wazalendo ndetse hamwe n'aba FDL, nibo babanje kuba babakorera mu ngata cyangwa se babanza imbere kugira ngo babe baza ba planning urugamba neza, bagende bakubura ikibuga, haze kuba haza ramforo noneho iza ikora icyo bitse finishing. Urabyumva neza, bari bapanze urugamba rwose rwabo neza, nubwo uyu mutwe M23 mu kintu waje kuba wakira imbere zindwanyi za coalition zitari zambaca gusobanukirwa neza impamvu uyu mutwe M23 ukomeje kuba wagenda ubatsinda, ni ikintu cyiswe ubutasi. Ahangaha unyumve neza rwose wowe udukurikiye, ubutasi bwa M23 ni ikintu M23 yaje kuba yakiramo imbaraga zikomeye cyangwa se ubunararibonye buhagije kabisa, kuko ahangaha muri iyi operation yari yaje kuba yabagabwaho. Urabyumva, ahangaha muri za Mikenke na hantu hafite altitude iri hejuru kurusha ahandi, kurusha hano za Minembwe na hantu hari ku buso buri hejuru. Abantu bazi ibintu bijyanye na geographique ibyo ngibyo barabizi. Altitude ni ubujya hejuru cyangwa se ubusumbane hagati ya plateau. Nibwo uyu mutwe M23 waje kuba wajya ahantu hirengeye cyangwa se ahantu ibitero byose byaba byaza bigana ahangaha muri za Mikenke byaturuka, ku buryo umuntu wese waba yaza agana muri izi nce n'ubundi waba umureba cyangwa se umureba hakurya aho yaba aturuka hariho hose. Niko kugenda besitarayo intwaro zabo nabo, aho ibi bifaru ndetse n'abano basirikare zino batayo zari zirimo ziragenda ziza zituruka muri zino nce muri yano mashyamba ya za Baraka, arimo arashaka kugenda agota ahangaha muri za Mikenke, arimo araza aturuka hano za Mitumba na za Rugezi hose, barimo baraza berekeza ahangaha muri za Mikenke. Nibwo babarebaga neza rwose, baza kwita babatanga, babarasaho rwose umuriro uteye ubwoba, ari nabwo baje kwita babasubiza inyuma, babotse igitutu. Nabo urumva iyo umuntu agutanze nk'ahangaha, iyo yagutanze kukurasaho, babigoye yuko wahita ugira ute, wahita wiramfora wikavaringa byoroshye. Urabyumva, bagiye kwaka umusada, ibintu byamaze gusubirira udubi, batsinzwe rwose, bahashyizwe bikomeye cyane.